Yari afite umugabo wari wubatse, yari afite umugore n'abana batatu, yanasize n'uruhinja rwari rumaze amezi 3 ruvutse. Yagize ihungabana uwo munyonzi, azobaraho gatoya, akururwa n'amapine yo mo hagati, niyo yahise amugonga umutwe, umutwe uhita umeneka. Rwa rugi yari ahetse abamukubise, agwa igihumure, abahise amukandagira agahanga. Mugomba kutuvugira rwose, turababaje, dore n'ubu nanjye agahinda kanyishe. Umutwe uba uramenetse, biba ngombwa yuko ubwonko butaruka bugasandara ahantu hose muri kaburimbo. Ibintu birakomeye, ibintu birakomeye. Ni nyuma y'aho abaturage rero bari gutaka rero ko impanuka zikomeje kuba zabera mu muhanda ari nyinshi cyane. Rero bakaba barimo basaba leta yuko ko yabakorera ubuvugizi. Rero ni ukuvuga ati abashoferi bari gutwara amamodokari rero nk'iziswe za Actros, rero biri kuvuga ko bari kugenda bakora impanuka, bagonga abantu. Rero uyu ni umunyonzi rero bagonze, rero akabasha kuba yamanyuka umutwe, rero akaba asize abana bageze muri babiri. Rero bivugwe koko rero uyu mushoferi rero utwara imodokari ya Scania rero se cyangwa ya kontineri ebyiri arimo mu mafuti. Rero ni ukubera iki ubundi bano bashoferi bakunda gutwara imodokari barangiza bakuzura umuhanda wose, bakagenda bagonga abantu, bakanakubambura ubuzima? Rero ubuvugizi rero bwa polisi rero bwakomeje kugenda buvuga ko rero iki kibazo bagiye kukigaho rero, ese cyangwa bakagura umuhanda bakawongera. Ni nyuma y'aho rero mu gihugu cy'u Rwanda rero bari mu bukangurambaga rero bwo kuba bafata umuhanda mpuzamahanga rero bakabasha kuba bawongera. Rero ngibyo rero ibyabereye rero iri Rulindo. Rero ni agahomamunwa. Rero iyi mpanuka rero yababaje abantu benshi cyane, kubona umuntu nk'uyu nguyu barimo bamushyira mu ishashi yitabye Imana. Rero Actros yagira amukandagira, umutwe wose uramanyuka. Rero kanda subscribe kugira ngo ujye ubasha kuba wabona inkuru ziba zabereye hirya no hino ndetse n'amakuru ababaje cyane.